Заворінща. Yesu nashimwe Imana ihabwe icyubahiro ndabasuhuje abari mu Rwanda bari muri Afrika bari ku mugabane w'Iburayi ahantu hose turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Matabaro Damascene, ndi umugabo nagira ngo dusangire ijambo ry'Imana, dusangire iby'Imana yaduteguriye, kandi mu izina rya Yesu turi bufashwe. Nizeye ko Imana yubane natwe. Ndi umuvuga butumwa bwiza, rero Imana ibasha gukorana natwe imirimo n'ibitangaza. Bene data, rero abadutwurikiye, abumva ururimi rw'Ikinyarwanda, mwese tubahaye ikaze mu izina rya Yesu. Reka tubanze dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mana, turagushimiye ko ubana natwe, turagushimiye ko wabanye natwe. Mu izina rya Yesu tugushimiye yuko wabanye na bene data aho bari hirya no hino. Mana ishobora byose, ndagira ngo muri uyu mwanya wose tumara ubane natwe. Imbaraga z'umwuka wera zibiri kumwe natwe, imbaraga zisumba byose zibane na buri muntu wese. Cyo duhagaritse n'imbaraga za Satani mu izina rya Yesu. Imbaraga z'imyuka mibi turazihagaritse mu izina rya Yesu Kristo. Kiroguye ariyo yose turayihagaritse mu izina rya Yesu. Reka buri wese nyaguhara ku ngoma, Mana uzareba iyi video mu izina rya Yesu, uzayumva, reka zakizwe, reka zahabwe ubuzima, reka zahabwe imibereho mishya muri Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo. Uwari urwaye akire, ubari ufite ikibazo icyo ari cyo cyose, Mana ishobora byose, ahabwe igisubizo giturutse mu ijambo ryawe. Urakoze kuri kumwe natwe, urakoze kubana natwe, kandi ubane na buri wese mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo turirimbe indirimbo ya 85 ivuga ngo urukundo rw'umukiza. Urukundo rw'umukiza ni nk'amazi menshi cyane, ameze nk'isoko nziza idudubiza muri we. Yesu, Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bw'ishagira. Yesu niwe wuguruye rwa rurembo, rwa rurembo rwo mu ijuru kubw'ubuntu bw'ishagira kugira ngo ndwinjiremo. Nababaye, nababaye iminsi myinshi, nasaga n'inyoni ihigwa, natakiye umwami Yesu, nawe ntiyanyiruka. Nye Yesu, Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru kubw'ubuntu bw'ishagira nzinjira muri uwo murwa. Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bw'ishagira. Mwiyumvire igitangaza, yanyogeje ibyaha byose kubera ubwo buntagira, ndirimba n'umunezero. Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru kubw'ubuntu bw'ishagira. Yesu nzinjira muri uwo murwa, mu gitondo cy'agakiza nzagera muri iryo rembo kubera urukundo afite, nzinjira muri uwo murwa. Yesu, Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bw'ishagira. Mu gitondo cy'agakiza nzagera muri iryo rembo kubera urukundo afite, nzinjira muri uwo murwa.
murakoze cyane ndagira ngo tusome ijambo ry'Imana ijambo dusanga muri Luka igice cya mbere turahera ku murongo waho wa 21 iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo gutindana n'Imana gutindana n'Imana kurusha uko watindana n'abantu gutindana n'Imana kurusha uko watinda mu kazi gutindana n'Imana kurusha uko watinda mu bitagufitiye umumaro tugiye kuganira kuri ijambo ry'Imana rero abafite bibiliya muzirebe murebe ijambo dusanga muri Luka igice cya mbere 21 abantu bategereza Zakariya batangazwa nuko atinze mu rusengero maze asohotse ntiyabasha kuvugana nabo bamenya yuko hari icyo yerekewe mu rusengero akajya abacira amarenga akomeza kuba ikiragi iminsi y'imirimo ye ishize asubiriwe reka tuganire kuri iryo jambo rivuga ngo iminsi y'imirimo ye ishize asubiriwe uyu ni Zakariya wa watindanye n'Imana Zakariya murabizi ko yari umutambyi Zakariya rero yabanye n'Imana atindana n'Imana atinda mu rusengero abana n'Imana by'umwihariko ku giti cye mbese yakundaga Imana noneho Zakariya mwibuke ko yari afite ikigeragezo tubyite ikigeragezo cyangwa se ishuri bari barabuze urubyaro noneho Zakariya igihe kiragera yari umutambyi akajya asengera abantu akajya aba mbese akora imirimo ya gitambyi none umunsi wo gusubirizwaho umunsi wo kugira ngo Imana nawe imusubize ijambo ry'Imana yambwira ngo maze Zakariya ngo atinda mu rusengero ngo abantu bategereze yuko ngo Zakariya asohoka ngo barabibura ngo bamaze umwanya munini bakibitegereje Yesu ashimwe cyane noneho Zakariya w'abantu ngo abonye itinze mu rusengero batangira kuvugana se ku mwanya amaraga atari we yamaze nuko ijambo ry'Imana avuga ngo maze ngo abantu bategereza Zakariya batangazwa nuko ngo atinze mu rusengero ngo maze sose ntiyabasha kuvugana nabo ngo ariko ngo abantu bamenye yuko ari cye yerekewe mu rusengero bene data mushiki wanjye ndagira ngo nkubwize ukuri iyo watindanye n'Imana iyo watindanye n'Imana ugatinda imbere y'Imana nubwo utabivuga nubwo utavuga ngo uri umuhanuzi nubwo utavuga ngo uri iki ngiki y'abantu abantu bobo babona yuko uvugana n'Imana Zakariya yatindanye n'Imana ngo arasohoka igihe kiragera arasohoka ngo ageze hanze nuko ngo abantu baravuga ngo icyo bari bamutegerejeho bari bagira ngo babone neza bagira ngo ababwire iby'Imana yavuze ngo sohotse ngo ntiyabasha kuvugana nabo ngo ariko bamenye yuko hari icyo yerekewe mu rusengero ndagira ngo dutinde imbere y'Imana dutindane n'Imana Imana izavugana natwe aho ngaho Imana yarabanjira musangira ahubwira ati Zakariya we nakwibutse nibutse kunkorera kwawe nibutse imirimo yawe iri joro umugore wawe ari busama inda y'umwana w'umuhungu ngo Zakariya ngo arashidikanya ngo amaze gushidikanya ngo nuko ngo marayika arabwira ati none ubwo utabyemeye uragobwa ururimi nuko ngo Zakariya ngo gobwa ururimi ngo arasohoka ngo amaze gusohoka ngo ageze hanze y'urusengero ngo abantu ngo bari bategereje yuko agira iyerekwa n'ihishurirwa babwira ngo ariko ngo babitegereje ngo babona nta kintu avuganye nabo ngo babona nta yerekwa abahaye babona nta buhanuzi abahaye impamvu ni iyihe nuko uwo munsi Imana ntabwo yari yigeze imuhishurira iby'abandi bantu Imana ntiyari yigeze imuhishurira iby'abandi Imana ubwayo yaramwisangiye imuhishurira ibyiwe iramubwira ngo ni ukuri nibutse gusenga kwawe nibutse gutindana nanjye nibutse kuba imbere yanjye utanjyajya nibutse abantu wasengeye nkabaha urubyaro nawe ubwawe uyu munsi nje gukora uvugana nawe marayika witeka muha ubwo butumwa amaze kumuha ubwo butumwa kubw'ikigeragezo kubw'igihe cyari gishize ngo ntabwo yabyizeye ngo mareko witeka aravuga ati ubwo utabyizeye uragobwa ururimi hari impamvu yo kugobwa ururimi uyu Zakariya yasohoka akajya inyuma agasohoka yari guhura n'umuntu umaze nk'imyaka 2 cyangwa 3 cyagitangaza cyakakikuraho akavuga ngo ni uwo Imana yambwiye kandi we yabibwiraga bivuze iki ikigeragezo y'umuntu agitinzemo atangira kuvuga ngo yewe ngo ibi ngibi ntabwo Imana yabishobora mwene date mushiki wanjye ndagira ngo ngusengere mu izina rya Yesu nta kimana itasho
ishoboye nta kimana idakora mu gihe cyashyizweho imana irakora ndagusengera mu izina rya Yesu tindana n'imana utinde imbere y'imana ukurane n'imana uvugane n'imana ubane n'imana uyu munsi nta yindi yereko nta yerekwe ry'abandi bantu imana iguha iraguha yerekwa ryawe uryamye wicaye wa hallelujah the ministry imana ikeneye kuguha yerekwa ryawe imana ikeneye kukubwira ibyawe nawe ibyawe bigasohora mu izina rya Yesu Kristo ndagusengeye usengera abandi umutwe ugakira usengera abandi ibitangaza bikaba usengera abandi bakabona urubyaro ndagusengeye mu izina rya Yesu imana itindane nawe imana ivugane nawe imana igukore ibitangaza mu izina rya Yesu ngo Zakariya latin ngo atinde imbere y'imana ngo nuko ngo asohotse ngo ntiyabasha kugira icyo avugana nabo ngo ariko bamenye ko yari cyerekewe mu rusengero uko byakagenda kose imana iyo yakuvugishije imana iri kukuvugisha iyo uri mu mwuka w'imana ntabwo ari ngombwa kubitangariza abantu babikubonamo kuko imana yabigushizemo izina ry'imana rishimwe hallelujah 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 mani tugirire neza uyu mugabo ngo arasohoka ngo amaze gusohoka ngo abari bategereje message ari bubasanira bibubahe ngo barazibura ngo ariko bamenye yuko ngo nubwo nta kintu yababwiye aravuga ati uyu ni umukozi w'Imana hari icyo yeretswe hari icyo yavuganye n'Imana ngo nuko ngo Zakariya ngo ubwo yari yasohotse ari ikiragi nagira ngo nkubwire y'Imana itaragukorera igitangaza umva urasabwa kuba ikiragi urasabwa kuba ikiragi hari ibintu byinshi wabayeho ikiragi ariko igihe kirageze kugira ngo Imana isoze icyo yavuganye nawe kugira ngo nawe ubone tere kugira ngo nawe ubone icyo kuvuga Imana yuje akanwa kawe amashimwe mu izina rya Yesu ku murongo waho wa 35 tubariho dusoma ku murongo wa 35 aravuga ngo marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza nicyo gituma uwera azavuka zitwa umwana w'Imana isumba byose Imana ishimwe ku murongo wa 37 akavuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute riheri haleluya ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo riheri iki kiganiro ni Mareka w'Uwiteka akigeranye nanone akigirana na Maria Mareka w'Uwiteka yasanze Maria aramubwira ngo Maria we umwuka barazakuzaho ngo ariko n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza ngo nicyo gituma yari azavuka zitwa umwana w'Imana isumba byose Imana ihabwa icyubahiro hano hantu rero Imana yamusanze ikabimubwira nagira ngo mbabwire iki ngiki kandi mucyumve bene data Imana yikubwiye ngo nzaguha umwana byanze bikunze ugomba no kubwira Imana tubwumbwiye umwana ugomba kumushyiraho uburinzi izina ry'Imana rishimwe hano hantu Mareka w'Uwiteka asanze Mariya aramubwiye ngo umwuka wera azakuzaho uzasama inda Imana ishimwe arangije amubwira ikindi kintu gikomeye aramubwira ngo ariko n'imbaraga zisumba byose Mariya we zizagukingiriza the minister bivuze iki guhabwa igisubizo ni kimwe n'uburinzi bw'icyo gisubizo ni ikindi uyu Mariya Imana yaramubwiye ngo impamvu yo gusama uwo mwana umwuka wera azakuzaho azagutera inda ariko kugira ngo uwo mwana azavuke hazabaho uburinzi nzagushyiraho uburinzi bivuze ngo iyo Imana ikubwiye isezerano uba ugomba no kurisengera nimba Imana yarakubwiye imodoka uragomba kuyisengera uvuga ngo Mana ndindira ijambo wambwiye ndindira rinda iki gitangaza wampaye Mana uyu mwana wampaye mushyiraho imbaraga zawe Mana zimugote umuhisha ababisha umuhisha abarozi Imana ihabwa icyubahiro byari kuba ngombwa iyo Imana imuha runo rubyaro cyangwa se imubwira yuko agiye gusama inda abarozi bari hafi aho bari barekereje ariko ndagira ngo nkubwire ngo impamvu amubwiye ngo n'uburinzi bwanjye buzakubaho nuko yabonaga ko ari abisha bamucunga bakamusunikira mu mukingo cyangwa se bamuroga kugira ngo yandivemo ariko Imana irangire amubwira ngo oya n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza nibajya kugusunikira ahantu habi kugira ngo indivemo nibajya kugutereza ibintu biyikuramo uzasanga imbaraga zanjye zayikingirije izina ry'Imana rikijimwe ku murongo wa 61 Imana ishimwe ngarutse kuri Zakariya kandi na Elizabeth haravuga ku murongo wa 31 aravuga ngo baramubwira bati ko ari ntawo mu muryango wanyu witwa iryo zina ngo bacira samarenga kugira ngo amubaze uko ashaka kumwita Yesu ashimwe cyane ngo batumire icyo kwandikiraho uyu nguyu ni Elizabeth babwiraga ni igihe
Imana yari imaze kubakorera igitangaza. Ikoze igitangaza kuko yatindanye n'Imana. Mubyibuke neza Zakariya yarakomeje abikiragi. Ariko Imana yamaze gushira, Imana ishimwe, Imana yamaze kubaha urubyaro. Ariko Zakariya inda yarakuraga y'umugore we akabireba akishimira mu mutima ariko ntabe yavuga. Ubu hari igitangaza Imana ishobora gukorera bitewe n'uko kitaragaragara, buretse kuvuga, buretse kubyamamaza, kuko hari abantu bashaka kukurwanya no kurwanya igisubizo cyawe. Oya, uzavuga ruko cyasohoye. Buretse kuvuga ngo Imana yasezeranije imodoka, buretse kuvuga ngo Imana yasezeranije ijisho, buretse kuvuga ngo Imana yasezeranije promotion. Oya, uwo muntu wicaye kuri iyo ntebe ashobora kukurwanya kugira ngo utamusimbura. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe uzabitangaze hari uko Imana, haleluya, hari uko igitangaza cyawe amaze kugikikira. Izina ry'Imana rishimwe. Noneho ijambo rye yatubwiye ngo baramubwira bati ko ari ntawe umuryango wanyu witwa iri zina, ngo bacira se amarenga kugira ngo bamaze uko ashaka kumwita, ngo batumire icyo kwandikiraho ngo haleluya, ngo Zakariya ngo arandika ngo izina ry'umwana ni Yohana, ngo bose baratangara, ngo ururimi rwe ruragobodoka, ngo aravuga ashima Imana, ngo ibyo byose byamamara ahantu hose. Noneho ngo barangije ngo babishyira mu nkingi z'ingizi imitima yabo, ngo baravuga ngo mbese uyu mwana azaba iki, ngo none batangira kwatura umugisha kuri uwo mwana, baravuga ngo ukuboko kuwiteka gukomeza kubana nawe. Izina ry'Imana rishimwe. Impamvu hano bamubwiye ngo ko ari ntawe umuryango wanyu witwa iri zina. Iri zina ndagira ngo mbabwire amazina atatu yatunguye abantu, kandi amazina akomeye, kandi yavutse mu gihe gikomeye, kandi yategerejwe igihe kinini. Izina rya mbere ndagira ngo mvuge ku mugabo witwa Mose. Umugabo witwa Mose yavutse akenewe cyane, ariko shitani ashaka kumurwanyiriza mu kuvuka, ashaka kumurwanyiriza mu kubaho. Ijambo ry'Imana rambwira ngo Mose amaze kuvuka habaho kwica abana b'abahungu, kuko uwamuhigaga yarayibona, bari bazi ko Mose azavuka ari uzakura ubwoko bw'Imana muri Egiputa. Noneho Farawo arangije aravuga ati hari umwana w'umuhungu uzavuka, niwe uzandwanya, niwe uzakura abantu mu buretwe, niwe uzakura abantu hano mu kunkorera akabuza kunkorera. None mutangire muhiga umugore aho ari hose, umugore atwite, umugore nazajya atwite akajya kubyara, nazajya abyara umukobwa mujye mumwihorera, nabyara umuhungu mujye mumwica. Uwo nguwo wahigwaga ninde? Ni Mose warwanywaga, ni mwo Mose wahigwaga, shitani aramuhiga, ariko Imana isoza umugambi yavuze kuri Mose. Izina ry'Imana rishimwe. Mose rero ngo nyina amaze kumubyara, aho kugira ngo yishime aravuga ati yo mbyaye umwana uri guhigwa, ngo nyina wa Mose arangije aravuga ati reka mubohera akantu, ngo aramubohera akantu, ngo aramujyana amushyira mu mazi, ngo amaze kumushyira mu mazi ngo aramwitarura. Izina ry'Imana rishimwe. Ngo amaze kumwitarura ngo abwira mushiki aramubwira ati mva rero musaza wawe ikiriho mubeho uze kuza kumbwira. Wenda icyari kumubaho yari yiteze aravuga ati wenda ingona zamujya, wenda yagira ikintu runaka, ariko arangije haleluya reka mubwira mwene data ahantu uri guhigirwa ni niho Imana yagutabarira. Umuntu uri kukurwanya ni wo wahindukira akakuvuga neza. Imana ishimwe. Ngo Imana ngo umukobwa fara ngo amanurwa no kwiyuhagira icyo kere kimwishe yakiwe n'amafiriti n'ibiki byose ngo arangije aramanuka, ariko ntiyarazi ko Imana imumanuriye umugambi wo kugira ngo ikize umukozi w'Imana, ikize Mose. Imana irangije iramumanura ngo atangiye koga, ngo agiye kubona, ngo abona akantu kari kuremba hejuru y'amazi. Imana ishimwe. Ubuzima bwacu buri kuremba hejuru y'ibigeragezo, ariko Uwiteka yaratsinze mu izina rya Yesu. Uwiteka ni umutsinzi. Reka nkubwize ukuri, ubuzima bwawe buri kureremba hejuru y'ibibazo, buri kureremba hejuru y'urupfu, buri kureremba, ariko nubwo buri kureremba ndagira ngo utangaze itangazo bivuga ngo buri kureremba hejuru y'urupfu, ariko ntabwo ubuzima bwawe urupfu ruzabumanukana. Ndakubwize ukuri, Imana ishimwe. Ngo Mose ngo noneho ngo arangije ngo wa mukobwa ngo arahoga ngo asingira kakato, ngo asingira kakantu. Imana ishimwe cyane. Ngo aragasingira ngo apfunduye ngo asanga n'umwana mwiza w'umuheburayo. Haleluya. Imana ntiyigeze imuhisha ko ari umuheburayo. Imana ntabwo yigeze imuhisha, yarayimuhishuriye. Kandi wibuke ko uyu mwana ari we uri guhigwa, ariko Imana imuhishurira ko ari umuheburayo. Imana ishimwe, ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo nkubwire, uri kuguhiga, uri kukurwanya, ejo niwe wagusunikira mu cyiza.
Imanishimwe uyu mugabo rero Mose tutagiye muri byinshi nuko yatabawe n'uwari kumugira nabi n'uwamuhigaga ahantu uri guhigirwa mu kazi uri guhigirwamo nubwo bari kukurwanya nubwo uri kugambanirwa ni Imana ije kugutabarira izina ry'Imana rishimwe haleluya Imana ishimwe undi muntu ukomeye na ndi kubabwira abantu batatu bavutse mu buryo bukomeye Imana ikabakoresha ibikomeye Imana ikabagambiraho umugambi ukomeye undi muntu ni umugabo witwa Yohana izina ry'Imana rishimwe uyu mugabo Yohana mana nkunda ijambo ry'Imana uburyo ribivuga neza haleluya Imana ishimwe uyu muntu yavutse mu gihe yarategerejwe cyane avuka mu gihe nyina yari yaramubuze avuka mu gihe se yari yaramubuze bari baranihebye izina ry'Imana rishimwe arangije aravuka mwamaze kuvuka avuka mu gihe se yari yaratinze mu rusengero nutinda mu rusengero abana bawe bazabona umugisha nutinda mu rusengero uzabona umunezero nutinda mu rusengero abagukomokaho nabo bazaba mu rusengero iteka ryose mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo muri 60 nari mwavuze ngo baramubaza bati ko ari ntawo umuryango wanyu witwa iri zina ngo bacira samarenga kugira ngo mubaze uko ashaka kumwita ngo arandika aravuga ngo izina ry'umwana ninde ngo ni Yohana ngo bose baratanga impamvu rino zina rya kabiri rikomeye impamvu rikomeye ngo bose ako kanya baratangaye ngo kibibye akibyandika ngo ururimi rwo ruragobodoka ngo aravuga ashima Imana bivuze ngo iri zina Yohana cyari izina rikomeye cyari izina ryari tegerejwe cyari izina umuhanuzi inzira mwibuke ko we haraho yigisha akavuga ngo ndijwi ngurangurura mu butayu ndijwi uzaza inyuma yanjye arandusha ubushobozi Imana ihabwa icyubahiro aravuga ngo uzaza simfite n'ubushobozi bwo gupfundura udushumi tw'inkweto ze vukaga Yesu Kristo ara uyu muntu rero Yohana niwe wabanje mbere ya Yesu niyo mpamvu rero Imana yabanje kumutindisha kugira ngo naza izina ry'Imana izahabwa icyubahiro ndashimira Imana yuko igihe kigera Imana igatanga ikintu gifatika uri kubona ibintu bya bidafatika nibiguha nibiguha izazana ibifatika mu izina rya Yesu urugo rwawe rwarasenyutse uri kubona akazi kawe karakendera business yawe yaranze Imana nimanuka ije gukora izaguha ibintu birama izaguha ibintu biramba izaguha ibintu bifatika mu izina rya Yesu barangije baramubaza bati rero babaza uyu mudamu Elizabeth baramubwira atari kubundi duha ubuhamya ibuka igisekuruza kiwanyu ibuka umuryango wiwanyu ibuka ahantu uvuka wibuke naho washatse hari izina nk'iri rikomeye ryigeze ari biwanyu none se mwene data we tuvugana kugira ngo utware imodoka kuba utware imodoka hari mwene wanyu wigeze uyitunga kuba wicaye muri bira ahantu hakomeye uri gukora ako kazi gakomeye hari mwene wanyu wigeze ugakora izina ry'Imana rishimwe ngo barangije baramubwira toya iri zina uvuze wowe Elizabeth rirakomeye ryari tegerejwe uyu ni umuhanuzi uyu ni umuntu ukomeye utegerejwe cyane ntabwo wamubyara naho mu muryango ukomeye wanyu wigeze uhaba iri zina ryitwa Yohana upereje amateka y'iwanyu hari uwo muryango wanyu wigeze witwa iri zina baravuga ati twe tuguhaye umwanya ngo uhite umwana wawe izina none tukwambuye ijambo turisubije umugabo wawe nubwo atabasha kuvuga ariko azi kwandika natwandikira uko ashaka kumwita haleluya Imana ishimwe ngo nawe ngo arandika ngo izina ry'umwana ni Yohana ndagira ngo mbibutse gatoya ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo baramutegereje batangazwa nuko atinze mu rusengero impamvu bamuhaye uyu mukoro ngo nababwire uko umwana ashaka kumwita baraperereje basubiye inyuma baribukiranya baravuga ati ariko ubundi iyo tureba igihe uyu mugore abyariye dusubiye inyuma uzi ko ari cyo gihe uzi ko twibutse yuko icyo gihe cyagihe mwabonye Zakariya asohoka mu rusengero yabaye ikirage iyo tubaze tukabara iminsi tukabara amezi aragwamo neza bivuze ngo ntibigeze bavuganira izina ntibigeze barisezerana Zakariya na Elizabeth ntibigeze barivugana yabaye ikiragi uwo munsi nibwo yateye inda turabaze neza ubu hari abantu bazi kukubarira shuti yanjye bakavuga ati kanaka ntiyashyigiye iki gihe niki si cyashyingiwe none ko byari amezi atanu none ko byari amezi atandatu none ko byari amezi umunani n'igice aha hari abantu bazi kukubarira nawe baramubariye rero baravuga ati iyo turyenzuye neza ntago bigeze babisezerana ntibigeze basezerana yuko bazamwitira izina nubwo baba barabisezeranye baba barabivuze kera none igihe bari bagezemo bari barihebye baranabyibagiwe none rero
reka tumuhe ikaramu n'urupapuro atwandikira uko ashaka kwita umwana we. Haleluya. Naho Imana yagendereye yagendereye Zakariya imubwira izina ry'umwana, imubwira izina ry'umwana, igendera na Elizabeth imubwira izina ry'umwana. Reka nkubwire mwene da, Imana ishobora kukugenderera ariko ikagendera n'umugabo wawe. Imana yavugana nawe uri wenyine ariko ikavugana n'umugore wawe. Imana reka nkubwire, yavugana nawe uri wenyine ariko ikavugana na boss wawe ikamwereka yukurengana. Imana ishimwe. Baravuga ati rero ntibigeze babigambana, ntibabivuganye natwe, rero najyandika n'iryo turi bwemere ngo arajyandika. Izina ry'Imana rishimwe. Ngo amaze kujyandika ngo ako kanya ururimi rwe ruragobodoka ngo aravuga ashima Imana ngo ibyo byose biramamara. Shuti yanjye, Imana iyo gukora ikintu gikomeye, ibyo Imana igiye gukora kizamamara ahantu hose, aho waseberejwe, aho watukiwe, aho wakubitiwe, aho wambariye ubusa, aho wasonze, niho ugiye kubonera umunezero, aho le ministry, aho warwariye, aho abaganga bavugiye ngo iyi ndwara ntiyakira, aho niho ugiye kuzatangira ubuhamya ukavuga ngo yewe bavugaga yuko SIDA idakira, bavugaga ko kanseri idakira, bavugaga yuko umutima udakira, Imana yarankijije. Umva nkubwire, abari bagutegereje igihe kini ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana ije gukora igitangaza. Izina ry'Imana rishimwe. Bene data rero, baramubwiye ngo hari umuryango wanyu witwa iri zina, nawe usubiye inyuma n'amateka y'iwanyu. Nkanjye ubwanjye Damascene nihereyeho, ntawo mu muryango wacu nigeze mbona ukora ubukwe, ntawo mu muryango wacu wigeze ugenda mu modoka ngo yakoze ubukwe. Ni njyewe njyenyine mu muryango wakoze ubukwe mu mujyi wa Kigali. Imana ingirira neza. Nubwo intambara zabayeho, nubw'ibibazo byabayeho, ariko ndashimira Imana. Imana ikura mu buretwa bw'abadayimoni igashyira ahantu heza. Imana ishimwe. No kuba ndi kuri kamera, no kuba ndi mfite mikorofone, ni ukubera Imana mu izina rya Yesu. None mwene data, wowe iyo ureba ibyo Imana yakoze, hari uwo muryango wanyu wigeze wicara ku ntebe nk'aho wicaye? Hari uwo muryango wanyu wigeze utwara vewe? Hari uwo muryango wanyu wigeze wubaka iyo nzu nziza? Hari uwo muryango wanyu wigeze wigisha abana mu ishuri rikomeye nk'iryo abana bawe bigamo? Hari uwo muryango wanyu? Haleluya, dushimiye Imana. Nubwo mu miryango yacu nta mazina akomeye arimo, ariko Imana ishimwe. Imana yadukomeye, Imana yaradukomeje. Nubwo mu muryango wanyu nta wigeze wiga, nubwo mu muryango wanyu nta utinze diplome, nubwo mu muryango wanyu nta uguze imodoka, nubwo mu muryango wanyu haleluya. Ariko umva nkubwire, umva rino tangazo, kubwo gukizwa, kubwo gutindana n'Imana, bene wanyu baratindanaga na Nyabingi, bene wanyu batindaga mu nzoga, bene wanyu batindaga mu tubari, bene wanyu batindaga mu bapfumu. Rero wowe muratandukanye kuko utinda imbere y'Imana. Imana ije kuguha ibintu byiza, ibintu bizima bitandukanye n'ibyo wewe bene wanyu batunze. Njya mbwira abana bato, nkabwira ngo inyenyeri ya so siyo nyenyeri yawe, inyenyeri ya nyoko wanyu, inyenyeri ya so wanyu, inyenyeri ya bene wanyu ntabwo ariyo nyenyeri yawe. Wowe tindana n'Imana, Imana ikumurikishije mu maso hayo heza, ikwereka ibyiza mu izina rya Yesu. Dusohereze mu ijambo ry'Imana riri mu byahishuwe ibice 21, umurongo waho wa gatanu, haravuga ngo iyicara kuri ya ntebe iravuga iti, dore byose ndabihindura bishya. Kandi ati, andika kuko ayo magambo ari ayo kwizerwa. Kandi ati, birarangiye. Ni njye Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo. Ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Imana ishimwe. Bene data rero, Imana iravuze ngo ije iyicara kuri ya ntebe, niyo ibivuze. Iravuze ngo dore byose nje kubihindura bishya. Imana ihindure bishya umuryango wawe, Imana ihindure umubiri wawe, Imana iwuhindure mushya. Ntabwo umubiri wawe ari uwo guturwamo n'uburwayi, oya. Imana watangiye icyacu. Imana yabanye nawe, Imana wabanye nayo. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana irakubwiye ngo uyu munsi hari ibyo ije guhindura bishya. Urabyizeye yuko hari ibyo Imana yahindura bishya? Imana yagukuye mu muryango, yagukuye mu muryango w'abapagani, yagukuye mu muryango uraguze, yagukuye mu muryango uterekera. Wizeye ko n'ubwo burwayi yabugukiza? Wizeye ko naho mu nda uribwa, naho umuntu ahabyimbye, wizeye ko yagukiza? Uwo mutwe wizeye ko Imana yagukoraho ikagukiza? Imana ikugira mushya mu izina rya Yesu. Nasomye ijambo ry'Imana muri Samweli wa kabiri ibice 12 umurongo w'8, iravuga ngo umwami abwira uwo mugore ati, hoshe isubiri iwawe, ndi butegeke ibyawe. Wa mwene data, Imana itegeka ibyawe.
mushiki wanjye Imana itegeka ibyawe Imana itegeka ibyawe umwami abwira uwo mugore ati hoshe isubira iwawe ndi butegeke ibyawe mwene data Imana itegeka ubwo burwayi bwawe bukire mu izina rya Yesu Imana itegeka iyo maguru yawe nubwo amaguru yawe abyimye nubwo amaguru yawe nubwo amaguru yawe nubwo wumva ibintu bikwirukankamo kandi bikajaragata mu maguru yawe bikajaragata mu kirenge amatako bikabyara yamaze nubwo ujye kumva ukumva ni nk'imisumari cyangwa ni nk'ibintu biri kukujya umva nkubwire izo mbaraga bakoherereza ntacyo zizagutwara uwiteka ku Remaso mu izina rya Yesu mwene data ako kazi nubwo bari kukugambanira nubwo bashaka kukwirukanisha ndagira ngo nkubwire ngo Imana ihindure bishya Imana igira iki Imana iravuze ngo nje kugira ibyo mpindura bishya mu izina rya Yesu reka dusengera abarwayi Imana ampaye impano yo gusengera abarwayi Imana ampaye impano yo gusengera abantu ndagira ngo ngusengere mwene data wowe rero ufite uburwayi wakira ubuzima mu izina rya Yesu Imana ije kugira ibyihindura bishya mubyije guhindura bishya n'umubiri wawe yawe uhindura mushya mu izina rya Yesu mubyije guhindura bishya ndagira ngo nkubwire ngo Imana ishoboye byose Imana ikora imirimo n'ibitangaza itegeka ubwo burwayi bukire Imana ishoboye byose muri Zaburi 119 ku murongo w'122 hari ijambo rivuga ngo wigwatirize uko uzagira neza umugaragu wawe abibonebeye kumpata Imana niyigwatirize mwene data rero Ndagira ngo sengere abantu b'Imana bafite ikibazo cy'uburwayi Imana nibakize Jamugera atubwiye ngo kandi bazagira amahoro menshi Senge abana bacu bagira amahoro menshi Senge abana b'abakristo bagira amahoro menshi Senge abana b'abanyarwanda Senge abana b'abanyarwanda Senge abana mwami bo mu bihugu bitandukanye reka bagira amahoro menshi mu izina rya Yesu Mana ishobora byose senge itorero ryacu turarisenge reka rikurwe igitutsi mu izina rya Yesu reka rikurwe mu izina rya Yesu Mana ishobora byose duhembura itorero hembura itorero ryawe mu izina rya Yesu ndasengera abakristo abaguye Mana ubabyutse abacitse intege ubongerera imbaraga abagihagaze ubakomereza amaboko kuko ushoboye byose ndasenze mu izina rya Yesu Senge ababyeyi bacu mu izina rya Yesu Mana ubaho ubuzima mu izina rya Yesu Senge abatureze mu buryo bw'umwuka ababyeyi bacu batureze batubyaje ubutumwa bwiza abamwami Imana abatwigishije igice abapastora batubatije nubaho umugisha mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu abari mu Rwanda abari muri Afurika abari ku mugabane ibura abo bose n'abasenge abakora umurimo wawe bose mu izina rya Yesu amatorero ya Kristo ahari hose ndayasenge mu izina rya Yesu uyakure mu mwijyane uyakure mu mwijyane uyahe kumvikana umwuka wera data twese turi mwijuru nguko wahozeho kera na nubu ni kukiri ndasengera umwuka wera amanukira mu matorero ya Kristo yongere nyagora kungwa kugira ubumwe yongere kuzura umwuka wera buri wese yongere kwishima yongere kugira amashimwe yuko yabatijwe umwuka wera ndagushimiye kuri Imana ishobora byose senge abafite ibibazo bitandukanye kugira ngo abere igisubizo urakoze nyagora kungoma mwami Imana ndangije nizeye ko ibyo ngusabye ibyo sabiye bene data ibyo sabiye amatorero ibyo sabiye itore ibyo sabiye abashumba ibyo sabiye bene data bose mwami Imana abarwayi nabo mwami soje nizeye ko ubikoze mu izina rya Yesu amen Bene data murakoze abazare bifiteho ndagira ngo nkubwire ngo Imana ishobora byose Imana itibagirwa Imana idakiranirwa ndabasengeye mu izina rya Yesu Imana itibagirwa imirimo mukora ndabasengeye mu izina rya Yesu ibaho umugisha Mwami kubwo ku ibampera umugisha umwami Yesu azabampera umugisha abampera umugisha kubwo kuzakurikirana iyi video mukayirangiza